Coca-Cola ubwayo ni kimwe mu birango bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika iyo bireberwa ubwo mu by'ubukungu n'ubucuruzi mpuzamahanga. Coca-Cola ni ikinyobwa cyahimbwe na John Pemberton, yari muganga hagana mu 1860, noneho ubwo intambara yahanganishaga amajyepfo n'amajyaruguru ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yadukaga. Pemberton yafashije hasi taburiya yo kwa muganga nabashyiramo impuzankano za gisirikare ahinduka umusirikare atyo guhera ubwo. Yahise yerekezwa imbere ku rugamba, aho ntibyatinze yaraharasiwe. Ibikomere byari hafi kumuhitana. Amatsinda y'ubuvuzi bwa gisirikare baramwegereye bamuha imiti mugabaniriza ububabare. Iyo muri ibyo bihe yari mibi cyane, nayo ahubwo irushaho kumushegesha ukwayo, kandi n'ubundi ubwo yari imiti iteye nk'ibinya igambiriye gusa kumuherekeza mu rupfu ngo ye gutaka cyane n'ababara bidasanzwe. Pemberton nawe yarahindutse umubare, undi umwe mu mibare y'abandi benshi bicwaga muri iyo ntambara, nuko yari yabazwe mu bapfuye. Nyamara mu gihe gito cyakurikiyeho mu buryo bwatunguye abandi, yarazanzamutse aza no gukira. Ubuzima burakomeza n'ubwo amasasu nayo yari yaramusize ari intere, umubiri warahasenze kariye. Uko muri iyo situation ibihe byitwa near death experience de mort imminente, ni ibihe biteye nko kuba umuntu yarangije gupfa yagezeyo neza mu rupfu nyuma akaza kuzanzamuka akazuka. Hahandi baba barangije gutema itaka ngo ashyingurwe nyuma akazanzamuka abandi bakumirwa, nawe akaba yababarira uko bimera gupfa abafite ibyo asa n'uwabibonyeho. Aho niho Pemberton yazukanye igitekerezo noneho cyose cyavuyemo Coca-Cola, business ya miliyari zigera muri 80 z'amadolari y'abanyamerika ubu ngubu. Mu 1831 nibwo John Pemberton yavukiye mu bice bya Knoxville muri Georgia, akurira hitwa Roma n'ubundi aho ngaho muri Georgia. Ku myaka 19 y'amavuko gusa yabashije kubona uruhusa rwe rwa mbere rwo kuvurisha ibimera mu buhanga bwa Thomsonian Medicine. Yaramaze kubigiramo ubunararibonye n'ubumenyi bwo ku rwego rwo hejuru n'ubwo yari akiri muto. Nyuma bwana Pemberton yakomeje n'ubundi kwiga abona n'impamyabumenyi muri farumasi. Muri ibyo bihe akimara kwiga nibwo intambara yadutse ajya mu gisirikare. Noneho mu gihe gito yarageze ku ipeti rya First Lieutenant. Icyo gihe amaze gukomeretswa mu ntambara nk'uko byagendaga ku bandi bose, yahawe imiti ya morphine, iyo ngo abari yimbukiza cyangwa se mufashe kutababara, kuko abaganga banabonaga asigaranye amasaha make gusa yo kubaho. Ariko ntabwo ariko byagenze, ntabwo yapfuye. Pemberton yarazanzamutse avurwa ibikomere bisa n'ibikize. Igisirikare nawe yahise agishyira ku ruhande, arasezera asubira mu buzima busanzwe, aho yahise yimukira we n'umuryango we muri Atlanta, n'ubundi aho muri leta ya Georgia, aho yahise anayobora amashyirahamwe atandukanye y'ibigo byacuruzaga imiti n'ibindi byakoraga ubushakashatsi mu by'ubuvuzi. Ibyo byose ariko niko we yabikoranaga ububabare budashira bw'umubiri. Ububabare buri gihe bwakomokaga kuri bya bikomere by'amasasu, ku buryo nyina atasibaga kwitera inshinge za morphine. Birangira baswe nayo ku buryo atashoboraga kugira icyo yakora na kimwe cyangwa ngo abashe kubaho ubuzima bukomeze atiteye uwo muti wagabanyaga ububabare morphine. Yahise mubata. Ni morphine yamushegeshe bidasanzwe, nawe rero mu buhanga yari yisanganiwe mu by'imiti. Yatangije ubushakashatsi bwo ku rwego rwo hejuru bwamugeza ku wundi muti wamurinda ububabare nk'ubwo ngubwo ushingiye ku bimera. Yarasanzwe yarumvise anabizi neza ko habaho ikindi kinyobwa cyitwa vin Mariani. Iki cyari gikoze mu mababi y'ibyatsi byitwa coca, ari nabyo byitwa mama kuka mu baturage gakondo bo muri Amerika y'Amajyepfo, ari nabo batangiye kugikoresha kuva kera. Coca naho muri iyo vin Mariani bavangagamo n'umuvinyo utukura. Ubundi vin Mariani ikaba muri Amerika yo muri iyo myaka yari yarahinduwe nk'ikinyobwa kivura ibintu byose. Ahereye rero ku byavugwaga byose kuri vin Mariani, First Lieutenant John Pemberton nawe yatangiye gushakisha icyamukiza kubatwa na morphine. Ibyo yakoze byose yarashingiye n'ubundi kuri iyo vin Mariani. Yafashe ibyo bibabi n'ubundi bya coca abivanga n'imbuto za cola nuts cyangwa noix de cola, ashyiramo n'umuvinyo. Ibyo akimara kubivanga mu buryo bwe, byavuyemo ikinyobwa cyihariye akita Pemberton's French wine coca. Ibibabi bya coca byari bisanzwe binifashishwa na benshi icyo gihe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika zo muri iyo myaka nk'umuti uvura stress, bikamara inzara n'umunaniro, kimwe n'umunabi w'uburyo butandukanye ndetse n'ububabare. Ikibabi kimwe cya coca mu bikigize haba harimo cocaine kuri 0.35%. Cocaine nk'ikinyabutabire gifatwa n'ubusanzwe nk'ikiyobyabwenge, ariko iyo nayo ikaba ingano nto ya cocaine ku buryo bitatumye kibura kwinjizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku bwinshi icyo kimera nyine. Aho abaganga ndetse n'inzobere mu buzima muri iyo myaka nabo ubwabo bataburaga kwemeza ko coca ari umuti ukomeye uvura koko ingaruka zose zo kubatwa nanone na morphine ndetse na opium,
kimwe no gufasha abantu mwigogora. Ibyo byose ngo akaba ariko Cola Nuts nazo zibigenza. Bwana Pemberton ubwo icyo gihe yizeraga neza ko ikinyobwa cye Pemberton's French Wine Coca cyagombaga gukundwa byanze bikunze. Noneho mu kugerageza gufasha abagenzi be bavuye ku rugerero, yashatse bamwe muri bo muri leta zitandukanye mu bice byose bigize Leta Zunze Ubumwe za Amerika, agirana nabo amasezerano yihariye yo kumufasha kugurisha no gukwirakwiza ikinyobwa cye ku bagikeneye bose. Pemberton's French Wine Coca cyahindutse ikinyobwa cy'umuti wari ukenewe cyane na benshi muri izo stress zose z'intambara. Nuko business irakomeza kandi amafaranga nayatangira kuyabona. Ntabwo byateye kabiri ariko umujyi wa Atlanta aho yabikoreraga byose batangaje ko kimwe no mu bindi bice bitandukanye bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwo bari bagiye nabo guca inzoga. Icyo kinyobwa cye Pemberton's French Wine Coca byonyine kuba cyarimo umuvinyo birumvikana ko cyarimo alcohol ituruka nyine muri uwo muvinyo yifashishaga gikora. Aho byamusabye rero kuvanamo uwo muvinyo na alcohol yose abisimbuza ibindi byanga. Byatumye ako kanya akivanamo umuvinyo ikinyobwa kigira icyanga cy'ububihe buricyaye. Noneho nawe mu kubirwanya yongeramo caffeine synthetique n'isukari avangamo n'imishongi y'indimu n'amacunga. Icyanga cya Pemberton's French Wine Coca cyari gitangiye kumenyerwa na benshi, byasabye ko gihinduka. Umucungamutungo we Bwana Frank Robinson yamugiriye inama ati rero Bwana Pemberton nkubwire natwe duhite duhindura izina kuko iki kinyobwa kitagifite aho gihuriye n'icyanga cyahoranye. Ati dufashe hasi izina rya Pemberton's French Wine Coca ahubwo tukite Coca-Cola. Aturetse rega no kuba ari byo bimera gikozemo n'izina rigizwe n'amagambo magufi abiri yonyine atangizwa na ca. Urumva ko biramutse bibaye ngombwa tukanarihina twatangirana na CC cyangwa double C tukagira n'ibindi wenda twarenzaho, ariko rigahita ari bizina byoroshye ko ari we wese kurifata mu mutwe bitagoranye. Bwana John Pemberton yarabyemeye. Ikinyobwa cyitwa Coca-Cola guhera ubwo. Icyakurikiyeho nuko batangiye guhomba na make babonaga aragabanuka ku buryo umwaka wose wigeze gushira rimwe bacuruje Coca-Cola y'amadolari 50 gusa ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubwo yabahwanye n'amadolari 1033 mu gaciro k'idolari ry'ubu ngubu akaba miliyoni 1.2 bigera muri 20 mu mafaranga y'u Rwanda. Ni make cyane kuri Bwana Pemberton wari ufite inzozi zitangaje zo gukora ikinyobwa cya bose kinafatwa nk'umuti buri wese agomba guhorana iruhande rwe. Umutwe waramuriye bidasanzwe none hati ntabwo bishoboka. Nyamara ku rundi ruhande mugenzi we Frank ati tuza John ubiki ngiki ugifate nk'igishingiyeho business nshya. Ni ikinyobwa dukoze ejo bundi kandi twaragihindaguye, nibwo tugitangira rero ntuhangayike. Coca-Cola izakura, amafaranga tuzayabona ayo ukeneye n'ayarengaho ku buryo utazabona aho uyashyira. Ikiri cyo nuko atamubeshyaga. Batangije noneho ibikorwa bihambaye byo kwamamaza ikinyobwa cyabo. Coca-Cola rihinduka izina ku byapa n'ibirango mu maso y'abantu bose, ku mazu hose mu mijyi. Ikinyobwa kiramamara Coca-Cola, Coca-Cola aho abantu banyuze hose mu mujyi wa Atlanta bose baragura uhereye aho babarizwaga. Bwana Pemberton n'ubundi wahoranaga ububabare bukomeye bw'umubiri yaje noneho kurwara kanseri y'igifu, ahitamo kugurisha imigabane runaka muri iyi business ya Coca-Cola. Ariko nawe yari yararangije kwizera neza ko Coca-Cola igiye kuba ikinyobwa cy'abantu bose muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ikazarenga n'imbibi ahubwo igahinduka ikinyobwa mpuzamahanga. Ibyo byatumye noneho 1/3 cy'imigabane yose muri Coca-Cola akibikira umuhungu we Charles Pemberton. Impamvu yo kugurisha imigabane ngo nuko yumvaga uko umunsi ushize undi utashye amagara nayo yarakomezaga kumucika, agasanga rero ngo aramutse apfuye yasize umuryango nta mafaranga na make bafite, ngo bazabaho nabi cyangwa se na business ubwayo ikagwa burundu, ubwo ngo kabagiye ntaho abasize cyangwa se nanone abasize mu bibazo bikomeye by'ubukene. Muri ibyo bihe uyu muhungu wa Pemberton Charles yarashinzwe imirimo yose yikorwa n'ipakirwa rya Coca-Cola mbere yo kugezwa ku isoko. Nyamara nawe yari yarabaswe kandi yarashegeshwe bikomeye cyane na morphine nk'ikiyobyabwenge birenze kure cyane ibyo kuba umutuvura ububabare. Frank Robinson wari ushinzwe iby'umutungo noneho yigira inama yo kubashakira umushoramari akaba umufatanyabikorwa wakazana amafaranga menshi yayandi yose bo bari bakeneye mu guteza imbere business. Yifuzaga ko ibyo byakorwa Pemberton akiriho kuko ngo yarazi neza ko naramuka apfuye bitarashoboka wenda uwo muhungu we ngo utarumvaga yashoboraga kubyanga bakanananiranwa. Frank yegereye umuherwe Bwana Esa Kendler amusaba gushora imari muri Coca-Cola. Kendler yarabisuzuguye cyane ati iki kinyobwa cyanyu ni gito cyane kandi na business ubwayo murebe ingano yayo ndetse munarebe igitekerezo ishingiyeho, ntabwo ari cy'umwimerere bihagije nibura ngo izanahore ku isoko niyo umuntu yacuruzamo make ariko bidahagaritswe. Ibyo yavugaga byari byo.
hariho n'ibindi binyobwa byinshi icyo gihe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika biteye nkayo, bikozwe mu bibabi bya coca n'amatembabuzi ya cola. Hanasanzweho vin Mariani na Pemberton ubwe yari amaze gukopera akora Coca-Cola. Byari uburyo bw'ibinyobwa byinshi cyane n'imitobe, byaba ibisembuye n'ibidasembuye, byari aho ku bwinshi cyane ku isoko, nta buziranenge byinshi byari byujuje. Coca-Cola nayo yari kimwe muri ibyo ngibyo gutyo, nta kintu na kimwe cy'umwihariko ifite. Nyamara rimwe Frank aganiriza uyu mukire Kendra iruhande rwabo imodoka yaje guca hipakiye Coca-Cola, ariko harimo utugunguru duke gusa twayo, isa n'ijyanye ubusa ku isoko. Aramubwira ati ngiye rero buriya nkubwire bwana Kendra, icyo nifuza ntabwo ari ibintu byinshi cyane n'amafaranga y'agatangaza, oya, Coca-Cola gukura no kuba business nini mpuzamahanga, ibyo ngiye mbifite mu mutwe wanjye, nta nubwo ari inzozi, ni ibintu bifatika nzi uko bizagenda. Icyo nifuza ni amafaranga make gusa yatuma nk'iyi modoka iduciyeho isohoka nibura mu ruganda yuzuye utugunguru twa Coca-Cola neza neza. Nicyo nta kindi, guhaza isoko risaba buri gihe Coca-Cola. Nyuma umukire Asa Kendra yaje kubyemera, yumva neza ko Frank na Pemberton bize neza kuri business yabo ya Coca-Cola. Ahitamo noneho kurekura amafaranga ye, amaze kugira icyizere nawe izina kimwe na formule yo gukora Coca-Cola. Ibyo bihita bihabwa ibyangombwa by'umwimerere n'umutungo bwite mu by'ubwenge. Ubundi bituma Coca-Cola yakirwa nk'umuti n'ikinyobwa kimara inyota n'inzara. Ibyo nabyo bigatuma icuruzwa aho bagurishiriza imiti kimwe n'aho bacururiza ibiribwa n'ibinyobwa icyarimwe. Amasoko araguka cyane, Coca-Cola iramamazwa aho buri wese yicaye, aho aciye hose, mu byo yumva buri gihe aho Coca-Cola ikabimuri iruhande. Yaravuzwe Coca-Cola igarukwaho hose mu isi, na n'ubu icyo gihe Abanyamerika bayinywa ku bwinshi, koko ihinduka ikinyobwa cya bose. Mu kwamamaza kudasanzwe ahubwo abantu bakajya bahabwa n'udupapuro tw'ibirango bya Coca-Cola muri tombora. Ibyo bikabahesha noneho uburenganzira bwo kugura Coca-Cola bifashishije utwo dupapuro nk'amafaranga. Ibyo byose n'ubundi buryo bw'ubuhanga buhanitse mu kwamamaza byatumye ikinyobwa cyamamara koko bidasanzwe. John Pemberton ntabwo yagize amahirwe ahagije yo kubona neza koko icyo Coca-Cola ye yahindutse cyo, kuko mu myaka 2 gusa yakurikiyeho Asa Kendra atangiye kuyishoramo imari. We yahise apfa maskena, azize n'ubundi ingano nini cyane ya morphine mu mubiri we, apfa atari umukire habe na gato. Yari umugabo uri aho ngaho wamikora aciriritse, n'ubundi business ye ari bw'igitangiye kuzamuka no gutanga icyizere koko, ariko n'uruho gifatika atari inzozi gusa cyuko hari ikizayivamo koko. Charles Pemberton kimwe na se nawe kubatwa na morphine byari bimugeze kure, gutekereza no gukora igikwiye ntabwo byari bikimubarizwaho mu buryo nyabwo. Asa Kendra na Frank Robinson bo bahise batsimburana imbaduko, bahimba noneho kompanyi ya Coca-Cola, bayita uko nguko kimwe n'ikinyobwa, nta kindi barengejeho. Bayigejeje mu maduka n'ububiko hose muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bambuka n'umupaka batangira kuyicuruza muri Canada, ariko isoko ry'Abanyaburayi rirabagora cyane. Ibihugu byaho mu Burayi ntabwo byakojejwe Coca-Cola, ntacyo yari cyo mu maso yabo. Cyari ikinyobwa gisuzuguritse kandi giciriritse, kuko nko mu Budage ikinyobwa icyari cyo cyose kitari amazi, ntikibe inzoga cyangwa umuvinyo, ubwo cyari icy'abana n'utuntu turi aho ngaho gusa. Naho mu Bafaransa nk'urugero, Coca-Cola yari ikinyobwa giciriritse cyane batakwemera ko cyinjizwa mu gihugu cyabo kiva mu mahanga, ntabwo byari ngombwa. Hashize noneho iminsi mike haza abanyamategeko babiri ababwana Joseph Whitehead na Benjamin Thomas, babwira umukire Asa Kendra wari warashoye imari ye muri Coca-Cola bati igitekerezo tukuzaniye nk'inshuti yacu ni iki ngiki, kandi ntigisanzwe cyumve neza, ni ugufunga iki kinyobwa cyanyu Coca-Cola mu macupa, ku buryo buri wese icupa noneho ashobora kurifata mu ntoki ze, byaba ngombwa akanarigendana akazarigarura akarisubiza, ariko yigenga ku kinyobwa kiririmo. Kugeza ubwo nyine Coca-Cola cyari ikinyobwa cyafungwaga muri za kegs, nk'utugunguru duto, ubundi gasukwa muri za fountain drinks, banditaga soda fountains, bikaba ibyuma bikoreshwa nka za robine izi ngizi zisohora amazi. Byabaga biri ahantu hatandukanye nk'utubari na za restaurant n'ahandi hahurira abantu benshi, abashaka za soda akaba ari aho ngaho zivomwa. Nuko Coca-Cola nayo yacuruzwaga. Ibyo rero byo kuyifunga mu macupa yarazaniwe n'aba banyamategeko babiri b'inshuti ze. Kendra wari umaze gushora menshi, ategereje inyungu atararimo ahita abona ako kanya. We yahise yumva ko atagomba guhita ashora andi mafaranga, ati nti muri inshuti zanjye, ngaho namwe rero ni mubikore, mufate icyo kiraka gihinduka imigabane yanyu muri Coca-Cola, twumvikane noneho ku nyungu zizabivamo. Uwo ni umuco w'ubucuruzi. Joseph Whitehead na Benjamin Thomas ubwo nabo bahise batangira gufunga Coca-Cola koko mu macupa, kugeza bahimbye n'amashusho y'amacupa yihariye cyane yazanywe mu isi na Coca-Cola. Icupa rya Coca-Cola ubwayo ryahise ryamamara kurusha n'ikinyobwa ubwacyo cyari kiririmo. Inyungu n'ubwamamare byaratumbagiye cyane kuri Coca-Cola, ihinduka igitangaza.
Asa Kendall yaje kuva ku buyobozi bwa Coca-Cola akurikira izindi nzira z'ibitekerezo bye yarasanganywe muri politiki, ahinduka meya wa Atlanta, asigira Coca-Cola Company abana be. Bidateye kabiri ikigo nabo barakigurisha mu myaka 3 yakurikiyeho ku kayabo ka miliyoni 25 z'amadolari y'abanyamerika. Yo muri ibyo bihe yari menshi cyane, ari akayabo cyaguzwe n'itsinda rinini rigizwe n'abashoramari benshi cyane kugira ngo babashe gukusanya ku kayabo kose k'amafaranga, ariko bakaba bari bayobowe n'umunyamategeko Ernest Woodruff wahise ajya mu buyobozi bwa Coca-Cola. Nawe ikigo gifunguye kuri bose, uwari we wese ashobora kuguramo imigabane, gishyirwa ku isoko ry'imari n'imigabane nyine, kirakura noneho bitangaje mu by'imari n'imitungo, aranakiyobora. Nawe yagiye kuva ku buyobozi bwa Coca-Cola yaratuje akazi kose umuhungu we Robert Woodruff wanamusimbuye. Uyu muri formule yo gukora Coca-Cola yaje kuvanamo nanone ingano runaka ya kokayine, ashyira noneho ingufu nyinshi cyane nawe mu kwamamaza no gufunga Coca-Cola mu buryo bwinshi butandukanye, bwatumye hatagira umukiriya ubangamirwa n'uburyo runaka bw'imiterere n'ingano y'ibyo yabifunzwemo. Robert Woodruff nawe ageza Coca-Cola no ku nzozi zari zaragoranye cyane zo gucuruzwa mu Burayi. Coca-Cola yari imaze kuba ikigo kinini cyane cy'ishyingura igishoro by'akayabo ka miliyoni nyinshi cyane z'amadolari y'abanyamerika, ariko ntibarekeye aho kwiyamamaza. Ku isi nta kigo na kimwe cy'ubucuruzi cyashoye akayabo n'ubuhanga butangaje mu kwamamaza nka Coca-Cola. Uko bakuze kose ntabwo bigeze barekeraho kwamamaza, buri gihe bagambiriye ko mu mutwe no mu bitekerezo bya buri wese mu batuye isi amenya Coca-Cola, akayitekereza hataranayikubita amaso, igahora imushushanije neza mu bwonko kuko ayibona kandi akayumva, akayireba hose n'igihe icyo ari cyo cyose, yabishaka cyangwa ntanabyiteho. Nuko Coca-Cola nayo itigeze itangwa, ikagaragara buri gihe hose ahaba hafite icyahabereye cyitaweho n'umubare munini w'abantu. Mu 1928 nuko Coca-Cola yari kumwe n'ikipe y'igihugu ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mikino Olympique yaberaga Amsterdam mu Buholandi, ihagaragara cyane wagira ngo ni igikorwa cyayo yiteguriye ubwayo, ku buryo banahatanze amacupa 40,000 ya Coca-Cola. Byari igitangaza icyo gihe, amacupa 40,000 ikinyobwa kimwe Coca-Cola. Naho mu ntambara ya mbere y'isi Coca-Cola yarahiriye kwesa umuhigo utangaje, ariko nabwo mu kwiyamamaza bataho umusirikare wacu w'umunyamerika azakandagiza ibirato n'imbunda ye muri iyi ntambara. Natwe iruhande rwe n'amacupa yacu na Coca-Cola tuzaba duhari iruhande rwe, kuko iyi ntambara yose izarinda irangira dushobora kumugezaho nibura icupa rimwe rya Coca-Cola buri munsi akayinywa. Barabikoze koko. Uko inkuru z'intambara zavugwaga niko zabaga ziri kumwe zifatanye n'inkuru ya Coca-Cola. Coca-Cola yari yamamaje koko kugeza ubwo n'ubu ishusho y'ibara ritukura ry'imyambaro ya Père Noël, Santa Claus, uranga Noheli n'ibihe byayo ari ibara ry'umutuku wa Coca-Cola. Uyu munsi Coca-Cola ni kimwe mu birango ako kanya bihuzwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwazo. Ibiranga Coca-Cola niyo shusho ihagarariye ikigo cy'ubucuruzi izwi kurusha andi yose ku mwanya wa kabiri nyuma ya Nike. Ubu nibura ni ibinyobwa miliyaride 2 bya Coca-Cola bigurishwa mu isi buri munsi mu bihugu 200. Mbere yuko bwana Robert Woodruff nawe ava ku buyobozi bwa Coca-Cola, mu biro bye imbere ye yari yarakoresheje akapa kanditse aya magambo: nta mupaka n'umwe ntarengubaho ku byo umuntu yabasha kwigezaho cyangwa guhagira undi waburiho kuho uwari we wese yagambirira kwerekeza. Ni amagambo kuko ahura n'amateka y'iki kigo cyitiranwa n'ikinyobwa cyacyo n'ubu kitabura kurundwa mwese ku bwinshi. Coca-Cola kuva ku nkuru ya John Pemberton, umuganga wahindutse umusirikare wavanye ibikomere bidasanzwe mu ntambara, ububabare bukamusunikira guhimba Coca-Cola mu rugamba rwo gushaka umuti n'ikinyobwa icyarimwe cyamukiza cyangwa se kikamugabaniriza ububabare kitari morphine, kugera kuri business ya miliyaridi nyinshi cyane n'ikirango kidasanzwe mu buhangange bw'ibigo by'ubucuruzi mw'isi. Hagati hariko n'ingingo nyinshi cyane zigarukwaho z'amakabya nkuru kuri Coca-Cola nk'ikinyobwa, nabyo bikava no ku buhangange bwacyo n'uburyo ari iki kigo nyiri cy'ubuhangange mpuzamahanga mu bucuruzi. Icyambere kigarukwaho kigakabirizwa hakabamo no kubeshya nuko iki kinyobwa cyaba kigira ingaruka zitangaje ku buzima bw'abantu. Ibyo hari uburyo atari byo habe na gato. Coca-Cola yo mwabyumvise byose uko twabivuze byanatangiye ikorwa muri ibyo bimera byitwa bityo byitiranwa nayo nabyo Coca ndetse na Cola. Coca ubwayo yifitemo kokayine, ni n'ikiyobyabwenge kiri mu bihambaye mw'isi, ibyo birazwi. Mu 1993 n'ubundi mu gihe amategeko atari yakavuguruwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo kokayine itangire gufatwa ukundi, Coca-Cola nk'ikinyobwa yabaga irimo garama 9 za kokayine. Byarinze rero bigera n'ubundi mu 1929 hakiri kokayine runaka nke gusa ariko ibarizwa muri Coca-Cola.
uhereye ubwo n'amategeko kuko yakomeje kuvugururwa n'icyo kiyobyabwenge kigacibwa ku isoko, niko no muri Coca-Cola yagiye ivanwamo kugeza ihindutse hafi ubusa muri icyo kinyobwa. Mu ngano ya Coca-Cola yose yacurujwe muri uwo mwaka umwe yari litiro triliyoni 94 miliyari 635 na miliyoni 295. Mu igenzura hasanzwemo kimwe cy'ibihumbi bitandatu cya onsi imwe yonyine ya kokayine. Onsi ingana na garama 28. Ubwo muri Coca-Cola kokayine yabarizwagamo icyo gihe ingana no gufata garama 28 ukazishyira hamwe, noneho ukazigabanyamo ibice 600 byose bingana neza kimwe 228, ukaza gufata noneho agace kamwe konyine muri utwo 600, akaba ariyo kokayine ushyira muri litiro triliyoni 94 miliyoni 635 n'ibihumbi 295 za Coca-Cola. Urumva ko ari ubusa ntayirimo. Uyu munsi n'ibibabi bya Coca ntabwo byemera gucuruzwa nka kera kuko nyine ari ikiyobyabwenge bizwi, ariko Coca-Cola yo imyaka yarakomeje ikomeza kuyikoresha ngo barabyemererwaga mu buryo bwihariye, nubwo nabo nyine icyo gihe bayikoreshaga nk'ibibabi gusa, ariko igakurwamo kokayine yose bigatunganywa mu bundi buryo bwo kugira ngo igumane icyanga kimwe ndetse n'ibindi mu gutunganya nyine iki kinyobwa cya Coca-Cola. Ibyo kandi bigakorwa n'ubundi mu ibanga rya formule yo kuyikora kuko byari ibanga nyine ryarinzwe cyane mu gihe kinini koko. Ikindi nuko ubwo bubi bwa Coca-Cola bukabirizwa cyane hashingiwe kuri iyo kokayine atari bwo namba, kuko bisa naho ntayirimo, niyo yabamo kandi ntabwo kokayine ntibuburozi cyangwa ngo ibe yashyirwa ku rwego rwari rwo rwose ishobora gupimwa ikabonekamo kungana igaragara. Wavanaho n'ibyo gukabiriza kandi kimwe n'ibindi byinshi bifatwa nk'ibiyobyabwenge nk'imogi ndetse n'ibindi. Nayo kokayine n'ubundi ntibura gukorwamo n'imiti itandukanye irimo n'ivura ububabare, ibinya ndetse n'ibindi, ku buryo niyo yaba muri Coca-Cola mu buryo bugenzuwe ibyo nabyo bidafite icyo bivuze kinini cyangwa ngo bibe byagira ingaruka izo arizo zose. Naho cola ivangwa muri Coca-Cola nk'ikinyobwa, iyi nayo ibamo kafeine ifatwa nk'ikoma imiterere y'umubiri no gukangura imyakura mu buryo butuma nk'ubwo umubiri ugira ubukerebutsi runaka buwuha ingufu zihariye z'akanya gato, ndetse rimwe na rimwe ubwo no gusinzira bikaba bitashoboka. Uwayinyoye akaba yararakanuye akirirwa kanuye agakomeza gukora nk'igifaru, igahinduka nk'ikiyobyabwenge kizamura ingufu. Iyi kafeine ibarizwa muri Coca-Cola irazwi. Birebewe muri can ya Coca-Cola ya mililitiro 330 haba harimo miligarama 32 gusa za kafeine muri Coca-Cola Classic. Hakabarizwamo n'ubundi miligarama 32 muri Coca-Cola Zero Sugar, yayindi bivugwa ko nta sukari bamo. Hakanabamo garama 42 muri Coca-Cola Light, ibimeze nk'ifite icyanga cyoroshye kurushaho. Izindi soda nka Sprite na Fanta za Coca-Cola zo nta kafeine namba ibarizwamo. Iyo nayo rero ni kafeine nke cyane muri Coca-Cola, kuko nk'ubwo nugerageza gusa kwiha umwanya wo gukora igereranya wahita usanga neza ko igikombe kimwe cyonyine cy'icyayi kingiki gisanzwe haba harimo miligarama 75 zose za kafeine, mu gihe mwikawa nk'iyo ngiyo yo haba harimo miligarama 100 zose za kafeine. Ubwo ukaba utakwirirwa rero uvuga ko kafeine ko kokayine muri Coca-Cola ubwo bwari ibyacitse bidasanzwe, kuko mu buryo bumwe cyangwa ubundi n'ubundi waba usanzwe unywa nyinshi cyane mu bindi bitari Coca-Cola. Naho amakabya nkuru nanone agarukwaho cyane yuko Coca-Cola ngo yabaye ikinyobwa cyagiye cyengwa muri formule z'ibanga rihambaye ryahererekanijwe hagati y'abantu bo mu muryango umwe. Ibyo nabyo ntabwo ari byo, kuva byose bigitangira kugera n'ubu nta byigeze bibaho. Ku bindi nk'uburyo iyo Coca-Cola ubwayitekwa ikarurwa, icyanga, impumuro n'icumu ryayo, byo ni ibintu nyine bigomba kubibanga koko, kimwe nuko ari uko bimeze ku bindi binyobwa n'abandi benzi bose nuko babikora ngo inzoga cyangwa ibinyobwa byabo bye kwiganwa ni ibisanzwe. Ariko iby'umuryango umwe ntabwo ari byo, kuko kuva na kera ikiri Pemberton's French Wine Coca, John Pemberton wayihimbye nta n'amafaranga n'amake arayibonamo. N'ubundi yarafatanije na bwana Frank Robinson ari nawe ushinzwe ubucuruzi, icungamutungo no kuyitunganya, ahubwo kugeza ku isoko ntacyo bapfanaga, ahubwo hagiye hazamo n'abandi bafatanyabikorwa nk'uko mwabyumvise nka Esa Kendra wagize uruhare rukomeye cyangwa se nyarwo mu guteza ikigo imbere mu ishoramari yakoze, kugeza Coca-Cola ahubwo ihindutse y'ikigo gisanzwe cy'ubucuruzi ku isoko ry'imari n'imigabane, aho buri wese aguramo imigabane akabarizwa muri ba nyirayo. Nubwo ubwo byumvikane ko bitavuze kugenda ngo bahite bakuzanira inyandiko zose ngo dore rero iki kigo washoyemo imari, dore uko niko twenga Coca-Cola ubimenye noneho bibibanguzi kuko nawe uri umufatanyabikorwa. Hoya
n'ubusanzwe ntabwo buri muturage wese aba afite kode zo kurasa ibisasu kirimbuzi by'igihugu cye. ni ibanga riri mu maboko ya perezida, kandi ntabwo biba ari ibisasu bye, ni iby'abo baturage n'igisirikare cyabo. nuko n'iryo banga rero ryo gukora Coca-Cola abakwiriye kuba barizi, barifiteho n'amakuru, nabo buri gihe bose baba barizi nyine, nta gitangaza ibyo kibirimo. rero n'ibyo mu mateka ya Coca-Cola n'iterambere ryayo, kuva ku wayihimbye First Lieutenant John Pemberton nk'ikinyobwa cy'ikigo byitiranwa cy'ubucuruzi mpuzamahanga ubu cy'agaciro ka miliyaridi hafi 81 z'amadolari y'abanyamerika hakurikijwe imibare yo mu mwaka ushize 2020. ntibigusaba ubu kuva aho uri ngo ugiye kurangura utega indege cyangwa ngo uhangayitswe n'amakuru make udafite ku bicuruzwa, kuva ku kurangura kugera ku bwikorezi bwabyo. niyo mpamvu Speed Freight turi hano. dutanga serivisi z'ubwikorezi mu ndege n'amato mu nyanja, ku butaka, naho turahari mu mihanda miremire iva ku byambu bya Dar es Salaam na Mombasa. dufasha abacuruzi kubona ibyo bakeneye kandi byujuje ubuziranenge, ndetse tukabafasha no kubona visa zibazana mu Bushinwa. dutumikira kandi abacuruzi baguze n'abantu batazi, ibyo tukabibakorera bitabasabye kuza mu Bushinwa. mu Bushinwa mwaduhamagara kuri guteranya 86 139 222 103 94. nayo Kigali mukaduhamagara kuri guteranya 250 78 86 08 502. umucuruzi ashobora gusura urubuga rwacu wa@speedfreight.raw akaba yaranguriraho ibyo ashaka akanishyura ari Kigali. si ibyo gusa kandi ashobora gushyira amafaranga ye kuri konti zacu Kigali, tukayamutangira ku suppliers be hano mu Bushinwa cyangwa akabadutumaho. ashobora kandi no kutwifashisha tukamushakira abafatanyabikorwa bizewe mu bijyanye n'ibyo akora. Speed Freight dufite ibiro yiwu na Guangzhou mu Bushinwa, tukagira ibindi Dar es Salaam muri Tanzania ni Kigali mu Rwanda. Speed Freight. twese duharanire kugira umubiri ufite ubudahangarwa. ibyo ni ibigerwaho turya indyo yuzuye ikungahaye kandi ku ntungamubiri zose. nta kiribwa na kimwe cyakugeza kuri urwo rwego kuruta spirulina. niyo mpamvu ikigo HFC Limited cyahisemo guhinga no gutunganya spirulina kugira ngo abanyarwanda twese tuyibone mu buryo bwizewe kandi butworoheye. mu ntungamubiri ziboneka muri spirulina twavugamo ibyubaka umubiri ku kigero kiri hagati ya 50 na 70%, ibivumbikisho ndetse na asidi ituruka mu bivumbikisho fatty acids biri ku kigero cy'amagarama 36 muri garama 100 z'ifu ya spirulina. hakabamo ibitera imbaraga nabyo ku kigero cy'amagarama za vitamini ndetse n'imyunyungugu, hakaza n'ibikatsi fibers ndetse n'ibindi. spirulina ikiribwa n'ikinyobwa mu buryo bwihariye. nk'ubwo bitunga umubiri cyangwa proteine biboneka mu magarama 100 gusa ya spirulina bingana n'ibiboneka muri garama 500 zose z'inyama. spirulina ikagira ubutare cyangwa iron bungana n'ububoneka mu bisorori bitatu bya epinari. hakaza beta carotene ingana n'iboneka muri karoti 18, vitamine A ingana n'iboneka mu biyiko bitatu byose by'ingano zidaseye muri spirulina, potassium ingana n'iboneka mu bisorori bitatu by'umuceri, calcium ingana n'iboneka mu birahuri bitatu by'amata. uwariye cyangwa akanywa spirulina acukubiri no kurwaragurika kuko imufasha kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri we, ikarwanya umunaniro ukabije, kubura amaraso cyangwa kugabanuka kwayo ndetse n'ibindi byinshi. spirulina ni nziza cyane ku bantu bose bakora siporo kuko ibafasha gusigasira utunyangingo fatizo tw'umubiri cells. inafasha abafite ubwandu bwa sida kuzamura abasirikare b'umubiri. HFC Limited tugufasha kubona spirulina bitakugoye. mu mujyi wa Kigali wadusanga muri City Market ndetse no kuri Chic mu iduka ryitwa Healthy Home imirire ihamye. mukaduhamagara kandi no kuri 07 87 31 63 23 cyangwa kuri 07 86 42 10 0 3. HFC Limited.